amahoro y'imana mwese mukurikira gahunda Gasabo Sports rwagasabospot nize nizeeko mukomeje kuenaumerwa neza ahantu hose mugiye muri hagiye hatandukanye cyane nitwa ejidos itandukanye ariko ndaza kwibanda ku ngingo ebyiri nng eyirizonyi kinamico y'amaseri hagati ya Aniel Jean neljndetse n'icyamwe ryumupira amaguru mu Rwanda Ferwafa ese igezehe episode ya mbere sisoni ya mbere episode ya gatatu ya mbere atangiye bavuga bati bivugwa ko agiye guhamagarwa mu itangazamakuru ferwa filagaruka iti ntago azahamagarwa ferwa filagaruka imujyana muri kampu yuniyepisodi ya gatatu episodi ya kane yongera imushinguzamo iti rwose aho kugira ngo bitumere nk'ibya dadaibiri bibiri na cumi na gatanu duhura na kongo twamaze guserebura ko tugiye muri Kani bakaturega Ntabwo twasubira iryo kosa ati batangiye kuzana impamvu nyinshi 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 ntari busubiremo ati umuntu ukwemererwa gukinira ikindi gihugu bisaba byibura ko amazemo imyaka itanu muri icyo gihugu kindi kandi bikagaragara yuko nta kindi gihugu yakiniye imyaka itanu wasanga ntiragira ati iyo imyaka itanu byibuza kugira ngo abone bisaba ko byihuse babona ubwenegihugu byihuse bidasaba imyaka itanu bisaba ko ashobora kuba byibura afite umubyeyi umwe ukomoka muri icyo gihugu basanga uwo bita anielije ababyeyi bose n'abiri rwose baravuga bati rero kugira ngo tugwe mu kosa reka tugumye twikinira ikinamico enielije na ferwafa ikinamico y'amaseri rwose season ya mbere episodi tugeze ku ya gatanu wese araza gusohoka finali ryari turaza kubitega amaso yaba umukinnyi wa mbere ukoze agashya ku isi wo kumara muri rokari muri kampu igihe gito kitanga na nabyibuza n'iminota cumi n'itanu urumva ntiyabashije no kuramukanya na timu yose yasanzeyo birumvikana uh, tayongera asohorwa bwa ngo ni mu gihe yari agiye ameze neza cyane amafoto bamufotoye ye ibiganiro atangarije bagenzi bacu bo kunyarwanda ko ari tayari kandi ko yizeye kuzakarifiye u rwanda mu gikombe cy'isi aaniyeri juve muri bugesera yari afite intumbero zo gukarifira u rwanda mu gikombe cy'isi avuye mu ikipe ya bugesera yagiye kumanuka muri dezayini diviziyo muri shampiyona y'u rwanda

ifitiye mu ikipe ya piyara eyi hari abakinnyi bari ku rutonde rw'abazirukanwa cyangwa se bazarekurwa

uyu mwaka w'imikino wa makumyabiri na gatatu na makumyabiri na kane philipe ideni yahabwaga igihembo cy'umukinnyi wa sezo hanyuma uwo bita colo pamu ahabwa igihembo cy'umukinnyi wa sezo w'umwana nuko gahunda zimeze hagati rurageretse hagati ya miliyoni martinete ndetse na na david ryan ninde uzagihikira nabyo turi kubitega amaso mu bazamu reka ntange rero hano mu rwanda ikipe y'igihugu amavubi iri mu mwiherero hariya mu bugesera nk'uko bisanzwe muri kampu kabisa iri gukorera imyitozo ku kibuga cy'amashuri cyari mu bugesera nta n'ubwo iri kuri sitade ya bugesera ni ikibuga rwose cy'umupira cy'ikigo cy'ishuri ikipe rero ejo ku munsi w'ejo amakuru yari yiriwa yabaye ikimomo yuko ari iyo yageze atayari mu mwiherero w'ikipe cy'iguhugu amavubi ni nyuma y'uko yari yiganje guhamagarwa ngo kugira ngo abanze ashakirwe ibyangombwa byuzura amapasipoti n'ibiki n'amarangamuntu byose aza guhamagarwa ndetse yewe ananitabira kampu y'ikipe cy'igihugu amavubu bitaciye deminite nk'uko abaforomu asabwa ati ni minota ibiri yongera ayikurwamo ferwafa ewana nagewe na nabyise filime y'amaseri y'uruhererekane hagati ya ferwafa na anielija dutegereje finali season ya mbere episodi ya kane nabibukije navuga ngo episode ya mbere uraba byatangiriye byatangiye abanyamakuru bavuga ko anirija byamaze kurangira ko azamagarwa mu ikipe y'igihugu amavubu iyo ni episode iwani ferwa fila garukati ntabwo azamagarwa episode iya kabiri ferwa fila garukati najya muri kampu episode iya gatatu iyi tigaruka yongera imukuramo episodi ya kane turaza kujya kuri finali mwa bantu umwe gahunda rero ukuntu ikibazo cyifashe cya ane erija n'ishyamba ry'umupira w'amaguru mu rwanda nyuma y'uko bigiye ku makosa nabo mbona iriya nzu abantu bayirimo ibintu baba batabitengereza neza bazi amakosa abayemo mu mwaka wa bibiri na cumi na kane cumi na gatanu n'u rwanda rwashaka agatike yo gukina igikombe cya afurika murabyibuka rwari kumwe mu itsinda n'ikipe ya ribiya ikipe ya kongo buraza n'u rwanda sinibuka n'indi kipe i think nigeria sinibuka neza u rwanda rwagerageje kwitwa neza muribuka nibwo radibiro yatsindaga ribiya barabwo hano bitatu ku busa hano kuri regenali kongo buraza murabyibuka tuyikubita dezero hano i kigali harimo igitego dedikage no harimo igitego cya michel ndahinduka sinzi n'undi watsinz amavubi akatishatike ariko umutoza watozaga kongo blasavie muri intrivie avuga ko amavubi atazakomeza ahubwo bagomba kureka kwishima hakazakomeza ikipe ya za vi kubera ko amavubi yakinishije umukinnyi utari wari ufite ibyangombwa bibiri n'ubwenegihugu bubiri amafuti menshi muramuzi ni dadi ekiyama cyangwa se twese uwo twari tuzi nka dada ibirori uwo dada ibirori rero ryaje kurangira kafu isanzare mu manyanga ihagarika u rwanda tiki bararuhwaka baruhagarika ni mbara na none barebye baravuga bati aniyeri ja nawe twari tumaze kunatiririza mu ubu buryo t'umuhayi w'igihugu ku buryo bwihuse cyane bwo guhutiraho ubu ko tuzahura na nigeria aramutse ayitsinze nayo ntiyatumire nka congo brazan ese biramutse bibaye si kwa batari ukwigira ku makosa barareba baritegereza batinya amaswi idakenga yishwe n'umututizi atavuga ati tubivuyemo nimushake muduseke nk'itangazamakuru abanyarwanda muduseke n'ubundi mwadusetse kuri byinshi mwongere muduseke ariko aniherejage aturongera tumukuremo kuko ku bwene gihugu ukuntu bigenda kwanza ku bwene gihugu iyo uramutse ushaka ku gihugu nubwo ntari umuhanga mu by'amategeko n'ububanyi n'amahanga ariko reka ngendere kuri egisipuriyanse mfite mu byo mba nagerageje gushakisha yahoze ari imyaka ibiri ariko ubu ndumva ari itanu kugira ngo wemere ubwene gihugu ariko bitewe na none n'inyungu igihugu kigushakamo cyangwa se nawe hari ubwo bishobora kwihuta n'iyo myaka ntigereho ariko ubundi iyo udafite imyaka itanu mu gihugu ushaka gusabamo ubwene gihugu ntabwo bipfa gukunda ikindi iyo navuga navuga iyo umubyeyi wawe umwe ari umwenegihugu w'icyo gihugu ushaka gusabiramo ubwenegihugu birakunda ku myaka ibiri n'imbi nabi muraza ku nkosora ariko ndumva ari ibyo ariko burya kubeshya nicyo kibyo banje kwidekarara ntacu ndabizi abantu murebe ibiganiro byacu muri intiti ushobora kuvuga ati reje dosi hano wibeshye ni gutya na gutya ariko ntabwo njye nanone ngo muryigishe ni ukwibeshya poroto rero anereza babonye ko bitakunda kubera izo porisedire zose mbanje kubabwira uburyo bicamo bongera bamubwira ati ''va muri kampu'' intego arazanye ambisiyo afite ejo ku nyarwanda aratangaje ati ''ndashaka ndumva mfite icyizere yuko tuzaba korefayedi'' tuze rwose tuzasohoka mu itsinda turaba mbere tugahita dukatisha tike bidasubirwaho gukina igikombe kihe tugata dukina igikombe cy'isi kipe y'igihugu amavubisha igiye muri kane rimwe irashaka kujya mu gikombe cy'isi nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi nkunda kubivuga abantu tugaserire ariko ntago ntabwo umuntu ajya mu gikombe cy'isi kwa bahawura ni byiza guhiga nta nubwo ari byiza kuza ngo uce abantu intege ariko na none nemerewe kugira icyo mbivugaho n'undi uwo wese ngewe ku ruhande rwanjye aniyere ijawe ntabwo u rwanda rero rwabuze kugira ngo rwose uzi tujye mu gikombe k'isi ntunyumve n'abakwegereye na emmy wawe umwarija wawe ariko ubushobozi u rwanda rufite rwaburaga ari ngo rujye mu gikombe cy’isi medika agira baratujyanye na jacques tuisenge kuko numva jacques tuisenge na medeine kagere bakinnye ku rwego rwiza pa raporo y’urugo ani anielija aka kanya ariho kuko jacques tuisenge yakinnye mu ikipe ya peteratutiko di rwanda peteratutiko do rwanda y'u rwanda muri angola n'ubwo atahiriwe yakinnye muri goromahi ari umukinnyi ngenderwa mu ikipe ya goromahi ari umwe mu basiniya aba na topu sikora muri kampfu confederation's cap ndumva hanyuma ntago ari ibyo gusa medi kagere nawe yakinye ku rwego rwiza plato rero ane erija ikipe ikipeyigiga amavubi tuba turamubuze tuba turamuhombye neza cyane gatanu kuri kagenzi kakobwo ni ukwihanagura tukongera tugashaka bataka mugishadi diyete ayici manayisi nijoro we akongera akaza akatwatakira wowe uwo bita ukina muri amerika muri mu cyicu cya gatatu ah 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 utaratsindaga ibitego icumi mu ikipe piyara nawe akaza ko tukareba ko twajya mu gikombe tukareba ko twajya mu gikombe cy'isi ariko nshya aha nubwo ni uko gahunda zimeze kuri iya niyeri ijana ferwafa bikinira ikinamico gakegayi cyangwa se filime y'amaseri bagenda bayihererekanya abanyarwanda natwe tuyakira na yombi tuyakirana yombi amatsiko uwo matsiko ni yose abantu dutegereje kureba ese agace ka gatanu karasohoka ari finali cyangwa se karabanziriza finali reka mvaho ngaho mu mavubi nerekeze mu ikipe y'ingabo z'igihugu cy'u rwanda ikipe ya epr eh, nyamukandagira mu kibuga arikobungiye kujya kuri epr football club pier nani ndimo mabwira ko nyuma y'igikombe cya shampiyoni itwaye umuyobozi wayo chairman ni afande klasira yavuze ko ikipe yatandukanye na teri foroge wayitozaga ndetse n'abakinnyi bagiye batandukanye bashoje amasezerano batazakomezanya nayo ariko hajyiye hazamuka amakuru yagendaga avugwa baribuka ba gerevinyo bavuga ngo ikipe ya eipiyara uriya wakinnyi murandasi n'ayo murabibuka aho bita baziski muri yang afurikanzi ubu rero ikipe ya eipiyara gute ituje ku isoko gute abakinnyi turi kubasezerera amakuru wa mugani w'abantu amakuru njyewe mfite hari amakuru avuga ko ikipe a ishobora kuba kanu ka kikango bakinnyi itari itaribona abandi it yifuza kuko ikipep abakinnyi ishaka bo barayibwira ko batari rwo kuyikinira ako kumvikana abakinnyi ishaka y'ubwayo baravuga ko batari ku rwego rwo gukina muri shampiyona y'urwanda bavuga bati shampiyona yanyuyua kukihe gitangazama gitangazamakuru gikomeye kuri kanari purisi oya hehe eee kuri magike sipoti abakinnyi rero epi yari ishaka bigendanye n'uko ishaka kwiyubaka abonga benshi rwose baravuga bati twebwe ntabwo turi tayari yo kuza gukina muri champiyonari y'u rwanda ubwo bigakomerezaho ko aperi ishobora kuvuga iti none twirukanye ba bandi twirukanya ba abo dushaka ntitubabone ntagenda bite twasubira muri kanyarwanda twajya kuzana ameze nka pamu asongwe adi bemolo gusa amakuru ya nyayo yimpamo ni ukuwo bita asongwe abemole apamu azatandukana nayo hari amakipe mu rwanda rero wabigeragaza ko amwifuza havugwaga ikipe yaresipo ariko urebe siporo ntabwo ibirimo ariko asongo yavuze ko nta yindi kipe yo mu rwanda yakinira itari e pi kuko ngo yamaze kumenya uko zibayeho mu bukene hari nk'umunyamahanga yavuze ati ''gewe kipe naje mu rwanda ni e pi nta yindi kipe ubona nta asongwa pamu abamuri hafi niko bambwira rwose nta yindi kipe ntakinira hano mu rwanda we amakuru ahari ni uko natandukanye ikipe e pi azisohokera akajya hanze y'u rwanda kuko ngo abona nta yindi kipe iri tayo ariko ibyo yisaba yabimwo ndikumana dani ni umurundi w'umunyarwanda wavuye muri rukinzo mu mikino y'abapolisi nawe ari ku rutonde mevesi irakurikiranira hafi uyu musore epi yarahazamo iratekereza ko yamutiza mukura ikavuga iti mwadudutiza twamugura ariko mukura iri hafi cyane ivuga ati racyari umwana twebwe tuzwiho gukinisha abantu bakaduhira ubwo mukura iri gukurikirana hafi ariko n'izindi kipe nazo tutaramenya neza tuzabwira ndikumana dani n'undi musore isimaire nshimirimana picu n'uwundi musore bivugwa yuko azasohoka mu ikipe piyara we hari amakuru avuga ko afite ofure hanze y'igihugu ama ekipe rwose ariko ariko agenda amwifuza gake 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 undi musore ni n'uwigeze kwibera kapitani igihe kitari gito yitwa buregeya purense buregeya purense nawe hari amakuru avuga ko agomba gusohoka mu ikipe piyara ariko we akaba hano bakuru avuga ko ari hafi kwinjira mu ikiperi siporo ari hafi kwinjira mu ikiperi siporo ese murabibona mutemubyiteguwe bute bareyo buregera puresi azafatanye na miti mayizaka hayo adefanze ko yaba ari urwembera nta muntu wajya ucika muri iki gihugu dore ko mwebwe by'imikino mpuzamakungu bitanabareba rwose uyu mwaka ugiye kuzayo imikino muzidagadura hano mu rwanda mwakinisha babashije mwakinisha badashoboye bizarangira inyarugenye ntago muzaseba ngo buryo bitandatu Afrika yose byandike <laughs> e, eh ubwo rero reroep amakuru arim nayo biravuga yuko ibintu byo kwirukana cyangwa se byo gusezeea abakinnyi iza gace ya kugira ngo itaza kubasezerera ikaza kubura bachini. kuko nabivuze kubaseeaikza kubua abainyi kuk nko aizabanyepaacyaa kwa koinga bo bari kwibwira ko batari tayari yo kuza gukina muri Rwanda akaza karigura mu nshe z'amenyo rwose abakinnyi mpuzamahanga nga pe yagerageje kwegera ngo barayibwira ati reka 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 re ubwo rero kibaza epiyara itandukanye na pico karekura abandi kategaya bagomba gushakirwa umwanya ariko ishaka iki gihe kujya mu matsinda ifite Kategeya ifite ibitego bibiri nta nyamuvuga akatega n'inshuti yanjye nta ndi njamugana ibitego bibiri yatsinze gaso ari muri mukura byose yamugurisha yamushyira muri piyara piyara ntabwo igorana sura yisani igitego yatsinze Yanga afurikaniyizi y'abaveteran n'abana batoya cyaza kimuhereza amasezerano rwose ari ku mwanya wa ari ku ruhembe baba bagomba gusohoka piyara ngo ntiyibika iribika ko yibika epi yari bwayo buba mu buyobozi ariko mu kibuga harimo ubusa bwinshi eeeh ubudasa buba mu buyobozi adiminisitirasiyo ukuntu iyobowe na rura rwego rwiyubashye twemera mu gihugu nko n'idirisipurine ariko hano nkongera nkibaza kanyarwanda navuga ngo umwera uturutse i bukuru bucyakwiye hose kandi ko iyo turimo rero siporo iyo bitagenda neza ariko iki kintu gisobanuke bane umunyumvi epiyara ntongire icyo nkivugaho iyo ibintu bitameze neza kwa dore abantu bose bifatiye jean Fidele ku gahanga ariko epi kubera mu kibuga ariko epi yari ibintu bitameze neza mu kibuga abanyamakuru abafana baravuga bati ubuyobozi ni twaburenganya ape ni neza mu kibuga bagire bagira bibaza ko jean fideli mu bibazo ari perezida abanyamakuru bagenzi banyu ntibyaba navuga ngo kubita uwo wangu ukajya kurusha imbaraga ko bavuga ko umwe nakwiri bukuru bucyakuye hose epi niba umusaruro uri kubura mu kibuga tubishyire kuri indi abakinnyi barizana se ese aho babagura amafaranga niho bayiha ese kuki jean fideyiri ntidacyabahe urugero jean fideyiri kuki niyo siporo nkubimerewe nabi mu kibuga kuki abantu bose bishyize mu mutwe jean fideyiri jean fideyiri jean fideyiri jean fideyiri n'ubu ujya mu kibuga kandi abandi banyamakuru njye numva mu sinzi niba ari ubwoba ariko njyewe nkunda kubivuga ndikiriya nkavuga nigewe iyo mvuga ekipe nirinda kwataka umuntu peresoneri ariko ibimushamikiyeho biduhuza na siporo mbivugaho kote pozitivize nka zivuga mu gice cy'isiporutifu na kote fe bureze nka zivuga ubwo rero e yo kuvuga ngo ngo abayigurira abakinnyi mu kabari mukaba mu mukwesheninga kurenza ubuyobozi ese amafaranga ni bayiha ese buyobozi bwe eipiyara kuko iyo amafaranga ntibukurikirane neza uko amafaranga azakoreshwa abanyamakuru mugira ubwoba bumwe muba mushaka kukwereka uruhande rumwe nka rero siporo iri mu makosa ewana hano murayivuga guhera ku mu kugera ku muntu uza mu gikoni ariko eipiyara iyo ufite amakosa amakosa ajya mu bakinnyi n'ababazana gusa eipiyara tuvugishe ukuri bayobozi bayo mwongeremo agatege mugegegege eepiyara ni iyanyu rege iyo yasebye yatsinzwe bitandatu haseba abakinnyi ababagura mbere yuko baseba abasigawuti banyu mbere yuko baseba aseba demisitirasi umutoza araza akigendera ariko abayiyobora ni abanyarwanda kandi eepiyara igenda ihagarariye u rwanda igenda ihagarariye idarapo ry'igihugu kiriyari gisobanuke neza sinzongere njyewe sinzongere kumva sinzongere kumva ntabwo mvuze ngo sinzongere kuko ntabwo nabuze amatwi yange kubyumva ariko sinumva kimwe n'abantu bavuga ngo epi yarangaye ubushobozi bwayo ngo buke bugaragara mu kibuga ngo ntabwo tubushyire ku buyobozi bwayo ngo babure bizi ngo tubushyire ngo ku bashinzwe kugura aho bagura abakinnyi amafaranga baba bayihaye ese abo bayobozi batanga amafaranga ngo hagurwe abakinnyi kuki badakurikirana ngo barebe ese mwebwe twahaye kugura abakinnyi mwaguze abakinnyi ba nyabo nono jean fide ikibazo cyaba mu kibuga jean wa wari siporo ntabwo ashoboye bamukureho bayisubiza aha ngaha ngahe nguko nuko gahunda zifashe mu ikipe piyara amakuru ahari ni uko iri kugenda irambagiza abakinnyi abakinnyi bakabibwira ati we are not trade to play in kigali rwanda wumve na urwego tuba twibereyeho turaba materi cyane ngira ngo abenshi baba baranarabyumvise amarozi korapushoni fikisi marcefixingi ubu harimo nabwiye bobo tuwenti furo na hano ku rwagasambu nabwiye ngewe uzame umwanya nkwereke ubushobozi buke abakinnyi bagaragaza b'abanyarwanda ko budashingiye kuba batazi umupira gusa nabyo jyembikiramo nabyo mbishyiramo kuko umukinnyi ntabwo azaba araturutse ahantu foromu woweya nta akademiya akeneye ukumva ngo wayigaragaje ngo umurenge kagame kapu ngo inifuwa inshuro imwe umurenge wenda wa musheri wari wahuye n'uwa karangazi uwo bita nzabonema porosipa eki epfo hu mushuti wanjye atsinda igitego batavuga ati tayari muri de muri poromiyeri diviziyo mu iki pasanirayizi hari n'abandi baniyo umugabo croix de sante twamenye bakina muri mu mirenge kagame kapu rero ubwo bushobozi buba ari buke mu kibuga no ku mupira ntabyo baba bazi pe ariko nanone ushobora kugira ishyaka wenda wenda bikanaza ariko n'ikindi kintu nje nda kuzababwiraho ndashaka kuzabereka nge ntabwo nzaba byita operasiyo operasiyo mufitaho muzumva n'ibindi aha ndashaka kuzabereka

murire aho hazenguruka murire yo hasi yo kigali polisi eeee eeee muhagire hari icyo ipatanyi mu rwanda muzikomera muhagire muri mevese muhagire muri piyara muhagire muri polisi muhagire muri resido kigali muhagire muri yasigaje yasigajero nawe hari amakuru avuga yuko ashobora kuyinjiramo kubera icyo uhora twizenguruka hano sefu hari icyo ipatanyi ndaje mbabwire nzababwira abakinyarwanda ubushobozi bwabo buke babuvanga n'ibyo bita kunywa bakanywa birengereye inzoga sindi buzigarukeho kuko ubu murahita munsi na mwavuga ati murebe jagirishi reba rodiri reba harandi kuntu bameze batwaye igikombe mu kabari barasinda bara ni atari ko nibabuze gukomera nzabaza nicyo bita itabi bita ibibabi nzashyira urutonde ku rugango rw'abakinyinzi banywe ibitabi byabwa bwoko nyine bw'ibipayuro urabwenge bimwe leta yanga ubwo ndavuga ibimujyi gahunda nuko zimeze uru ni urwa gasabo sipoti ni tweje dosi niyo yitari mbashimire cyane mbifuriza kumererwa neza Imana ba umugisha nari ndi kumwe na kendezi ku buhanga bw'ibyuma ngewe ni tweje dosi hanyuma uru ni urwa gasabo bayibaye